aho imana yakoze umuti ariko rega no kumva cyanga cya politike gifute muri wowe hari vitamini y'ibyishimo irakuzamuka ikarindi kugera ku bwonko niye gutera guseka none iyo vitamini yutayifute yutayibonye ntaye gushizemo urababara nicyo twita karengane kibihekane gahekeranyije hejuru yakanga yego yego nje naremereye cyane mu bwenge ntabwo naremereye mu biro by'umunzani wo kuri iyi si ndemera cyane nta nukandiraho buryo ndemera mu buryo bwa international quotient knowledge niho ndemera ntibakandiraho buriya ni kimasa cya toni nka 20 ntabwo cyakandiraho ibyo umenya ko turi imbere ya kamera imbone zayo buri ibyo tuvuga tuba duhamye ibyaturanze n'ibituranga n'ibizaturanga gutya kamera itureba ni ko imana itureba ntabiko muheruka kunywa wabisubiramo ibyo wavuze haruguru hariya koko nkufatanye igihanga rero imbere y'Uwiteka nanjye sinaje guhindura ibyo nasanze naje kubikomeza Nabi Muhammad mukomeze n'abamwizera n'imirimo yatangije tuyikomeze tuyishimangire Yesu Kristo nawe dushimangire ibyo Buddha nawe dushimangire ibyo bamarayika uburinzi baturindanye batuzengurukanye n'inkota zityaye cyane nazo nabo baturinde tushinge inzego z'ubuyobozi mu Rwanda East Africa Africa no ku isi yose yego ariko ubu ni wa butugoye kandi hano kamera zimeze nabi ehe niki yuza kwisana kuri stage itora yego niki ubu ngubu uri kubwira abanyarwanda imigabo n'imigambi yari kuzaba uri kubagezaho muri ramadi imyaka itanu wari kuzaba uri kwiyamamaza gutorera nari kwishima cyane nkavuga ntabwo muri make ndatunguwe ntabwo nari mbyiteze ariko ibyabaye byo ntibyantunguye nari mbyiteze ahubwo nari kubabwira impamvu nziza nyinshi 200 za Ruda n'abateganyirize ku Rwanda 2000 kuri Afrika n'2020 kuri wego rwese mbakuriraho imisoro ku butaka gakondo karani y'abanyarwanda ako ni akapera abavugizi ba Ruda muzabumva ntabwo twikoraho rero wane mwese ikiganza cy'amahoro nge ndi umwarimu mpuzama muzumva ukuntu nigisha abaruda n'abarudakazi bazapfupfunyukayo tujya kurahira nibafata ijambo mikoro bazazitunica rero nguki bazabazanira amajwi yanjye ubwo nariraga ndi uruhinza bakantunga bibere mu kanwa nanjye nkayonka nkahita ninumira bityo rero ayo makimbirane araramye ubwo abana bawe nturarama yubakiranura bayo usanze batari kubyumva kimwe oya urararama ukababwira musigeho bana bawe niko bita kurarama buriya nicyo bita kurarama ni ukuvuga uhagara ubu kurarama biba bivuga kuba hagazemo hagati no hagatukabwe ukabasanze umwe ukamusanze umuganisha ibumoso undi buryo ukabahagararamo hagati no hagati ubwo ariye batatu iyo yari batatu umwe abahariya n'undi akabaha ukabamo hagati muri ayo mashiga atatu ariko wowe kutajya kugitajya ucirira imbwa hano ngo uyizane yirinde abantu binjira bira mpango ni ukuvuga nagihanga ngomija naho yabaga mu rugo rwe hariya kitwaga komini Murambi igikoro iyo bigeze saa sita za nijoro ahari urugo rwe mu bigabiro bye imbwa zihumvikanira kandi ugiyeyo ku manywa ntiwazibona igihanga ngomizana yaturutse mu ngoma bitaga Bunyoro Kitara Empire azasanga abahinza babaga kuri aka gasozi ko mu Rwanda aturukiyo azabana nabo nyuma aza kubashingana ingoma Karinga Nganji ingoma ya cyami mu Rwanda nuko yavutse rero nzabarambura amateka muzumirwa igihanga ngomizana aza gusimburwa na Kanyarwanda simburwa na Musindi nzakomeza mbereke mpaka kugeza kubami 42 bategetse u Rwanda bibirangirire hari umwami mufitanye amasano wategetse u Rwanda
ibyo nurutse abana kimwe nawe nuriya nuriya ntiwamenya aho ushibuka tushibuka ku bakuru n'abakurambere ndi nkomoko nyarwanda birumvikana nurutse abana reka nkubwire wambwiye ngo urumutumishi wa Mungu yego kandi gucirira imbwa ngo bura ni ikimenyetso cyo kutizera Imana oya nge nta mitimbwe ngira birumvikana urutse abana ahubwo ni mitungo y'abakire bafite nk'imihango babashaka gukora wenda babankikije hiryo nimba arizo bakura wenda ku kibuga cy'indege zumviriza ko nta wantera afite intwaro ntuzi ko ziriya mitimbwe yo ku kibuga cy'indege yumviriza ibisasu imbunda n'amasasu nagari mitimbwe n'imbwa imbwa ariko hari irindi zina rya gisirimu bazise kandi ikintu cyita mu izina ryacyo ushingiye kuri gakondo kanani y'abanyarwanda ibyo bya kizungu bishaka kuzana kizungu zungu mu kuyobya uburari gakondo nyarwanda bajye bashira agapira hasi ariko reka nkubaze usengera he birumbeka ibyo nurutse abana nsengera hose aho bantumiye urumva baramutse bantumiye bene data b'abayisilamu n'abayisilamu kazi kubera Nabi Muhammad yishimirwa ku isi yose yarogeye yavutse muri 570 ava kuri iyi si muri 622 urumva ko yamaze imyaka myinshi ku isi gusumbya Yesu Yesu yavutse muri 1 apfa afite imyaka 32 ata agiye gutangira wa 33 urumva Yesu Kristo we yamaze imyaka mike ugereranyije na Nabi Muhammad imyaka yamaze kandi bose bari aba intumwa z'Uwiteka kandi umwe akaba yari umwana w'ikinege w'Uwiteka ubwo aho ngaho bitewe n'abantu babura umwe n'inyungu n'icyubahiro nuko bamwiyumvamo buri muntu yakiriwe mu cyubahiro cye niyo mpamvu rero nanjye sinaze guhindura ibyo nasanze naze kubikomeza Nabi Muhammad mukomeze n'abamwizera n'imirimo yatangije tuyikomeze tuyishimangire Yesu Kristo nawe dushimangire ibyo Buddha nawe dushimangire ibyo bamarayika uburinzi baturindanye batuzengurukanye n'inkota zityaye cyane nazo nabo baturinde tushinge inzego z'ubuyobozi mu Rwanda East Africa Africa no ku isi yose ubuyobozi buhamye hamwe none nka buriya bw'Uwiteka bamarayika bacungereye hafi none Imana nayo urumva iri hejuru yaho nta mukuru utagira mukuru we niwe mugenga wa byose urumva ni ukuri abo bose none kaduterera icyemezo tukaramba ariko turamba tubana amadini n'amatorero yose tubana hamwe tusangira kabisi n'agahiye ntabwo yatubwiye ngo ujye ujya hamwe ngo uhenga niyo mpamvu yahaye abantu bavumbura umunzani ibintu biringaniye n'ushyiraho n'ibuye ry'ibiro 2 naho washyirera ibiro 2 noneho hagati ushyiremo igitungwa ikiribwa noneho n'ibibalansinga bikaringanira bavuge ngo biruzuye kandi byuzuza ubuziranenge ubwo se hari idini riruta irindi cyangwa itorero aho Imana yakoze umuti ni iki kintu abantu bajya bibeshya kuri barafinda aba nibeshaho cyane utuntu n'utundi ntabwo bazi ko ndi umusaza ndi umusaza utsanye ku maso ni ukuvuga nge kuri ibi bintu byo kuri iyi si nta wangorofanya nshaka kwigira umurezi kandi ndi umurezi nkatsa bugufi nk'ikabutura bakanibeshaho ntari ikabutura icyo ni ukuvuga babona niyorosha nk'igipirizo mu kirere bakaba bavuga ngo nta birundemera bakumva uko nivugira
abantu mbongerera vitamine bakavuga ngo wenda roroshye ariko wese wongera abantu vitamine ni ukuvuga iyo umuntu utamurakaza utamugirira nabi utamuhemukira akishima nkuko usetse wishimye unezerewe vitamine ziri kuzamuka mu rutirigongo none ukumva icyanga cya politike gifute muri wowe hari vitamine y'ibyishimo irakuzamuka ikarindi kugera ku bwonko niyo gutera guseka none iyo vitamine yutayifute yutayibonye yo ntayigushizemo urababara nicyo twita karengane kibihekane gahekeranyije hejuru yakandi yego yego niki kintu wibitseho nibitse ibintu byinshi niki kintu abantu wibitse abantu batazi ko wibitseho nibitse ibintu byinshi cyambere ubuyobozi bwiza muri je n'ubusabane gusabana na bose nta vangura iri ari yose urumva nge ndamutse nsesekaye muri presidence abantu bazajya bahura baramba nk'umusoro w'u Rwanda kubera nabamba zamurire cyanga cya politique vitamine mu mubiri zikazamuka abanyamahanga bakavuga wow ubunyamanyanga turabutaya ubwo tubaye abanyarwanda bakishima cyane bakavuga uyu ni umusaza w'ukuri kuva babaho yego ibiro byinshi wapimye ubwo ndavuga nyine mu buryo bw'uburemere nibingana nje naremereye cyane mu bwenge ntabwo naremereye mu biro by'umunzani wo kuri iyi si ndemera cyane nta nukandiraho buryo ndemera mu buryo bwa international quotient knowledge niho ndemera ntibakandiraho buriya ni kimasa cya toni nka 20 ntabwo cyakandiraho cyaba ikinyamiziga kiremereye gute buriya urabona ko nta muntu wagiterura ariko nshaka kugiteruza ubwenge nkakimura nkagikura nkakinguye mu mujyi wa Kigali nkakigeza Rubavu ubwo se ni ukuvuga ibibaraga nibyo bigiteruye cyangwa giteruwe n'ubwenge aho bajye bayoka rero international quotient knowledge niyikora bibaraga ntibikora ni ukuvuga icyo gihe n'ibibaraga bidakora hakora ubwenge urumva amatoni n'amatonizi ari hano ibiro n'ibiro byose umuntu aremera biba hano ntibiba ku munzani umunzani ni ukwemeza rubanda ariko mu by'ukuri rubanda batamenye uburemera remera ubwo ni ubuhanga bwihisha abanyabwenge niyo mpamvu iyo bahuye nanjye basigara basigaza njye nikomereje nk'umusaza ukuri inyangamugayo ryahamye mwarimu mpuzamahanga mpuzamakungu umufilosofe umucabwenge kabuhariwe ni ukuvuga nababwiye ko ndi umusaza ufite ibinyejana 200 mu bwenge mu bwonko ubwo ni ukuvuga imyaka 250 mu bwenge mu gutekereza ariko urebeye inyuma ni igice cy'ikinyejana n'umusaza rero bashaka kundebera inyuma nk'uko wavugaga ubirebera inyuma mu rwego rw'ibiro ariko urebeye imbere nkakubwira ko ndemera gusumbya uko wandebera inyuma ubwo se sinanywa igisubizo kihekeranyije n'ibindi bisubizo wazongera kumbaza ikindi kibazo nkupfumye kibihagije ibyari barafinda yageze kuba hagowe n'ubuzima njye ubuzima ntabwo bwangora kuko bwose ndabumanegenga ndi good manager ndi good general director nariyoboye kuva kera ngenda manegenga ibintu byanjye mbigenzura neza mbijera neza n'abanjye aho mbaboneye mbajera neza ni ukuvuga nta na rimwe nigeze mvunwa n'umutwaro kuko nakubwiye ndemera cyane hano kandi ibyo nakwikorera mpeza bifite ibiro bikeya rero ni ugusumbigereranyije ni nko kubitsigatira mu kwaha ntabwo ibyo nta buremere bifite ubwo urumva ikitafite uburemere nticyangora nta cyangoye kuri iyi si yego Bravinda iyo yicaye atuje nta muntu bari kumwe akunda kuba ari gukora iki n'abasoma ibitabo abakora ubushakashatsi mba ntekerereza igihugu mba ntekerereza akarere k'ibiyaga bigari uko kabaho neza mba ntekerereza Afurika leta zunze ubumwe za Afurika uko zizabaho neza the United States of Africa 2 leta zunze ubumwe za Afurika 2 n'ukuntu isi yabama
mu mahoro yabaho neza nabise bakabaho neza kandi bakabana neza nuno nkatekereza ikintu Rwanda naruzamura rukazaba umurwa mukuru wa Afrika mu bihugu 55 mipaka nkayikuramo kuko nyifata nk'amapingo ku maguru y'abanyafrika urumva mba ntekereza cyane byimbitse biganisha mu gushakira ibisubizo by'ibibazo byugarije Afrika n'u Rwanda nuno no kurego rw'isi Afrika nkazayigira umurwa mukuru w'isi nkasoza imirimo yanjye nyisoreza mu kanama kamahoro ku isi Security Council muryango wabibumbye makoroza ijambo ridasanzwe. Iyo wicaye uri wenyine utekereza iki kubana bawe? Abo bana mba ntekereza abo bagomba kuzavamo bagomba kuzaba abavugizi ba rubanda bakazaba intumwa za rubanda hano ku isi bakazaba n'intumwa zidasanzwe ku isi no mu ijoro urumva naba narabatekerereze nabi oya mu ijoro se kandi nanone birumvikana kuko Imana niwe mugenga wa byose ashobora kubona ko beza imbuto zera ku isi no mu ijoro ikazabaha umwanya bakikomereza mu buryohe bw'ibihekane bwo witeka wabibazeza se oya iya ubwo wavuga Imana ishimwe yakoze umuti ku isi no mu ijoro abana beshobora gusimbura ba Petero none birumvikana nabo ba Petero babayeho bari intumwa bakoze imirimo ku isi aho bagiye Elija Enoka Yesu Kristo batatu ntanzingero bagiye mu ijoro ntizaba zihagije n'abandi babaye ku isi nk'abo uko babaye ku isi nabo bakoze neza bakera imbuto ziza zera bakazajya mu ijoro nabo bagasangayo batatu bakaba atandatu isu si sabato ni iminsi itandatu uwa karindwi bakaruhuka iyo mbere abanyasabato bagira isabato nziza umunsi w'umunezero mwiza yego n'abakatolika tutabirengagije kwa salamu aleku nabo tutabirengagije ba Buddha nabo tayari mu Bushinwa na Korea ndizera ko Buddha bamwemera no mu Burusiya hose yego nibyo rwose murajya mwihangana ahari bitegeye ikibuga cy'indege n'imubirindiro bikuru by'abaruda nababwiye ko ndetse n'indege zinyura hejuru y'urugo rwanjye mu birindiro by'abaruda urumva musaza mukuru simbesha ibyo mvuga niko bimeze abanyamakuru mwiyizeye kuri teresi ko musanzwe bimeze zinyura hejuru y'urugo rwawe ariko ntago ari izawe birumvikana urutse abana isi nayihaye inzira yitambukire kubera ndi umuyobozi mwiza w'umudemokrati mwiza kandi abandi zinyuze hejuru mu kirere cyaba zimanura zikitura hasi nge nta nimwe namanura zigendere zigaruke gushira no kwizana ni uko nguko tuba twifuriza ikiremwa muntu ku isi tutayaye mu buvumo hasi twitayaye mu kirere tutayaye no mu ijuru tuzatayaye yego ukunda kurya iki mu byo kurya ndiya kigakondo ndiya ibiryo bya gakondo bitekeweho kandi nkarya kare nimba mbiriye nkanywa amazi nkanywa ikivuguto nkanywa icyayi cy'amata kiriho amajyane sinjyanywa inshushu nkanywa icyayi cya mukaru nkanywa fanta orange cyangwa sprite kuki ukunda orange kubera bavuga ko ari z'abakobwa n'Imana itegura ibyo nta tegeko ryaguhana nawe mukuru w'umugabo yinyoye nkuko Imana itaguhana wanyoye igikoma mu gihe bavuga ngo nicyo ababyeyi nize kutanywa igikoma ariko ntiwakinywa ubuse wowe bagupimye nta gikoma wanyoye utangira uri umwana ukinywa ukazarinda usaza ukinywa amasaka yubahwe ya yandi havamo igikoma ntujye ubona ko havamo igikoma kiryoshye kandi batashizemo isukari mvaruganda n'ikiba kimeze neza icyo cyubahwe none hari ikibigori ariko wenda ndaza guhindura imyumvire kuko masa najyaga nyimwa numvaga ko ari icy'ababyeyi oya abana se ukabaha iki nanjye umpimye wasangamo igikoma cy'ubwana cyo muze ntacyo wambona ariko ujye umenya ko turi imbere ya kamera imbone zayo buri ibyo tuvuga tuba duhamye ibyaturanze n'ibituranga n'ibizaturanga cyane gutya kamera tureba ni ku Imana tureba yego ntabiko muheruka kunywa wabisubiramo ibyo wavuze haruguru hariya koko nkufatanye igihanga rero imbere y'Uwiteka
Noyo murunda wanje nawe yanyunganye. Ngambore ni mani mbabare ngakwiranganye. Sabe bwanje urumva bafite shingiro. Ngo nababye ko njabafindurira abantu bo kuri yise munyapolitike mwiza wa mahoro. Niko nkora. Yo singorofanya ubwo ndafindura bangorofanya. Mbabara na ina kuri manganye. Bari wanje manganyiza ariko kubera nitwa barafinda mfindura ibyihisha abanyabwenge. Nakishe mu nda y'ingoma nshirama kaboko nashikuzayo nkabereka ako nshikuzayo kari kihisha abanyabwenge muri iyo ngoma. Birumva ni urutse abana twese fatira kuri urwo ruzitiro. Yego yego. Igikoma cyubahwe ku isi yose, fanta yubahwe n'amata yubahwe, umutobe w'ibitoki ubawe. Ariko umutobe w'umuhama kuko nge umutobe ibitoki byenge wakukanya bakawenga bakahita bawuzana tukawuteka twawuteka tukawukamura na n'inanasi ukitwa umunanasi nicyo twinywera twebwe urumva ko tunywa gakondo y'igifurute nyayo. Nicyo cyatuzanye urumva twanywa n'ayo mazi kuko amazi agize ibice 75% by'umuntu nono 25% n'iyindi myunyungugu n'ibindi byose biwugize umubiri nono. Niyo mpamvu usanga tuhora dutohagiranye tutumagara nk'umwase. Yego. Ukunda kunywa amazi cyane buriya? Birumvikana urutse abantu. Ni amazi agogora mu mubiri nuno mubiri amaraso agatembera ahantu hari isuku n'isukura ryo mujyi wa Kigali mu Rwanda mu mubiri usibye nibyo nuno n'umwuka uta oxygen igatemberera mu ugatemberana n'amaraso sunika amaraso umutima nawo ugapompa inshuro 72 ku munota umwe nuno umuntu akagira amagara za zirumuzi. Warubizi ko umutima pompa inshuro 72 buri munota. Ndakamenye. Iyo yakura kamenye n'abandi reka bakamenya bari Korea. Majyaruguru y'isi, majyepfo y'isi, burasirazuba bw'isi n'iburengera no mu Rwanda babigenzo batyo. Yango. Uzi ikintu ndi guseka se? Uraseka iki? Nuko numvumbuye kwa mw'igikoma. Birumva ni urutsabana. Niyo mpamvu utoshye gutyo kuko mw'igikoma nutakenywa ndabimenya. Nk'umuntu uri kwa kabugara kibona se. Ubwo ukora uyu ruhu rwe nk'ubu nkora uyu ruhu rwawe reba nkora uyu ruhu rwawe hano huzuyemo igikoma ariko nkora uyu rwanjye urabona ko hari mwiki ubwo maze iminsi nzenguruka nsinyisha icyo nari naranyoye cyashizemo sinabonye umwanya wo kukinywa ubwaya n'amazi gusa n'amasinyatire n'amazi ni ukuvuga n'inzahare. Yego. Mufite imibereho myiza n'inzahari. Niho tubapimira. Ugomba kuba doctor without clinic. Yes. Muganga utagira ibitaro ari kupima zikavumburwa ihana zikoraho yabakoraho rikaka yazikoraho azivura zikakira mu mubiri w'abantu. Ni ryari barafinda yabayeho yicuza? Mu buzima bwanjye sinjya nicuza. Kubera iki? Mu buzima bwanjye sinjya nsaba imbabazi. Ibyo bintu bibiri mu buzima bwanjye muzabibwire isi kuri iyi si ya Rurema kuva nabaho hazaveyo umuntu ikiremwa muntu kikubwira ngo njye nabanye na barafinda yigeze asabaho imbabazi cyangwa yigeze yicuzaho. Oya ntabwo bibaho. Kubera iki? Njye ndi umuntu witwararika cyane. Ndi umuntu ugendera no ku magi ntihagira igira imeneka. Oya ariko nawe ako ka description nkwaye uwo mwitangirizwa nsobanuye mu ijambo rimwe cyangwa abiri ukubera urugero rwiza ko kuva iminota tumaranye wigeze ubona nkugirira ibi
cyane kuzamura vitamine mu mubiri wishimi ni warakaye uzabibaze na Eddie Mwerekande narabizi Eddie Mwerekande akorera muri radio Rwanda ubu ngubu niho yimukiye na televiziyo Rwanda nubwo atakigaragara kuri kamera yakoraga ibiganiro by'abaturage ya Eddie Mwerekande yakorana na BBC na VOA na Al Jazeera na CNN narabikwiriye nimba atarajyayo bahite bamuhamagara ajye kubatunganyiriza ibyananiranye arashoboye ni umunyamakuru mwiza mpuzamahanga mpuzamakungu birumvikana n'ahari yubahwe ariko hari ikintu kabije kugendera ngo kumajya intameneke birumvikana uruca abana nicyo gipimo kikwereka umuntu witonda usiye no kwitonda akanitwararika akaba yabana na mukeba we ntagire n'icyo amutwara niyo mukeba wawe yagira icyo agutwara ukamwihorera ukigira umurezi kandi uri umurezi ugaca bugufi imbere ye nk'ikabutura kandi utari ikabutura akakwibeshaho mukeba wawe akakwibeshaho akakurebera inyuma akagira ngo niwe barafinda ariko imbere hari barafinda mwiza cyane wiyorosha cyane kandi barafinda ukuri w'umwimerere ariko wa murebe yansuzumira inyuma nguriya ngo yayobora abantu cyangwa uriya ntiyanyobora ubwa ndebeye inyuma ejo namwereka imbere hanjye agahita ampo amashiro faya aho kuba yankubiturushe akavuga yo ndinoshe namwibeshagaho akaba yakwinoshe itama rero kwibesha kuri barafinda ni ibintu byabayeho kenshi ariko ubu ngiye kwitamurura mbere kuwundi mwarimu mpuzamahanga mpuzamakungu ntacyo wabaza uyu muntu ndamubaza mu kandi namwibiki wamwibiki kuko turamufatishije kugira ngo ataza kugutwika ajya mu mirimo ye yo kuri tere kuko urabizi twe dufite ubuyobozi bukorera kuri tere gusumbya ubukorera mu biro bwitwa byurokuratiki kandi twe dukorera kuri tereyini service niyo dutanga urumva ni tereyini leaders n'abayobozi bakorera kuri tere birumvikana ibyo ni urutse abana wimenesha high council ibanga kuko abantu bazaza birukanka bashaka kumenya ibihembo no gushaka ibihembo byo muri ruda abaruda bafite amakode nibo bamenya uko bahembwa bamenya n'ubahemba bashyize baravuze ngo nta perezida wakitabira telefone ngo mu kiganiro oya kiganiro ni ukuvuga nk'urugero karame amakuru yacu ni meza keretse yanyu natwe tumeze neza nitwa Uwimuwe Emmanuel yego tubahaye ikaze muravunyisha muragenzwa n'iki ariko ku izina ry'umunyamakuru nitwa Emmy Atoman yego ndakumvishe kiravivutse ikiganiro ndakubaza nk'ibibazo nka bitatu bikeya yego nabonye neke yarasohoye urutonde rw'abakandida umwanya wa perezida watwihanganiye ko turi mu kiganiro uze kongera nko mu minota iri imbere hanyuma tukwakire hari abatsu diyanse bari kuri tere hano turi mu kiganiro gikaze cyane reka mubaze ikibazo kimwe kugira ngo uhite ugenda bifuza mubaze akantu kamwe gusa uhite ugenda yego ariko ubu ntiwaba utugoye kandi hano kamera zimeze nabi yehe niki yuze kwisanga kuri sitade y'itora yego niki ubungubu uri kubwira abanyarwanda imigabo n'imigambi yari kuzaba uri kubagezaho muri ramadi imyaka itanu wari kuzaba uri kwiyamamaza gutorerwa nari kwishima cyane nkavuga ntabwo muri make ndatunguwe ntabwo nari mbyiteze ariko ibyabaye byo ntibyantunguye nari mbyiteze ahubwo nari kubabwira impamvu nziza nyinshi 200 za Ruda n'abateganyirize ku Rwanda 2000 kuri Afurika n'2020 kuri rwego rw'isi mbakuriraho imisoro ku butaka gakondo karani y'abanyarwanda bibohora bigenga hanyuma ibyo bikabashimisha n'imisoro ku mazu nkayibakuriraho n'abadafite igishoro cya 6 million nabo nkabakurira imisoro kankomeze n'aba banyamakuru mpuzamahanga mpuzamakungu bafashe audience kuva mu gatondo ibindi uze kumbaza mu masaha ari imbere ndi bubikuramburire
nari gukorera abanyarwanda mu buryo bwehuterwa. Okay, nje kuguhamagara ngo ngasangaye. Iyo ushaka yose nyuma y'isaha imwe nta kibazo. Murakoze cyane munyamakuru mpuzamahanga, nawe ntunze mikoro wibereye iyo. Sawa. Munyamakuru babakubaza. Babambaza kandi nababwenge nta kibazo bajye bambaza. Nibashaka banjyoze n'inka ya Nyangara nubwo ntayiriye. Inka ya Nyangara boniye. N'inka ya Nyangara ni umuntu barenganya. Bashobora kuza bakakubwira ngo wariye barafinde yabuze inka ye. Noneho abayiriye bagangamye hariya, none bakaza kuyiryoza we munyamakuru. Ubwo na Nyangara yabayeho bamuryoze hari umuturanyi bamuryoze inka ya Nyangara kandi atarayiriyeho kandi abayiriye bagangamye hariya. Ubwo rero nawe nushaka uzajya undyoze inka ya Nyangara, nzagudefanda igihangano mpaka nakuka kanjye ka nyuma. Nicyo bishatse kuvuga. Yego. Rero nguki ko nzakura imisoro ku butaka no ku mazu no ku bakene mbakure abadafite igishoro cya miliyoni esheshatu bakore bakwakwanye batera imbere. Urumva ibyo byose byatumye abaturage bangira icyizere bavuga uyu muntu utangiza politiki itavugirwaga hano. Urabona ko no muri matagisi bagendaga buri muntu atavugana n'undi tukigendera muri za twegerana. Naza KBS aho ziziye nazo bakajya bagenda batavugana. Ariko uko nazamuye icyanga cya politike y'igifute mbazamurira vitamine ya politike mu rutirigongo rwabo no mu bworo bw'ikirenge mu gakono k'ubwenge bayumva neza umutima ufata icyemezo. None baravuga waw umunyapolitike mwiza yatumenyereje igihangano cya politike nziza katujye tuyiganiraho. Baba abanyamakuru bayiganiraho nta muntu ubagorofana. Baba abaturage babagenda no mu nzira babari mu ngo za ubu politiki iganirwaho kandi abantu barayishimira. Urumva igihangano bari barabuze igihe icyo nakibazaniye mu mbumbe. Urumva mu buyobozi bwanjye rero bagomba kuba baniteze byinshi, ahubwo ntibampombe bakoboka amavi nitegure njye kurahira bandahize muri stade nshasha ya Remera, hanyuma manika ikiganza cy'amahoro none bazumva icyanga cya politiki ya nyayo. Iriya stade wayiramo, iriya stade uzi imbaraga zabayemo kugira ngo yubakwe. Ari kumenye ko zari imbaraga zacu keretse nimba umbwiye ko ari imbaraga z'Uwiteka nizo ntagondagonda. Naho ibisigaye ku isi ni urucabana ni GDP yacu yabikoze. Ingengo y'imari mbumbe niyo yabikoze. Ibyo ni urucabana. Ni yacu iriya stade ni yacu, tugomba kuyirahirira. Nta nta yindi santima. Yego. Uraseka mu bikomeye. Uraseka mu bikomeye. Yego. Kucyawe giti. N'umuryango we muri rusange. Yego. Ibyo mukora. Tinga se byukora umuryango urabyumva neza. Ibyo ni ibintu birumvikana. Noneho baza umuvugizi wanjye wa Ruda umubaze ko impamvu zose ubwa abo bose ni abana banjye ubabaze nimba batabyumva neza. Ubona umuryango wa Barafinda ubyumva ko ashobora kuba perezida? Urakoze munyamakuru. Nk'uko bivuze n'umuvugizi wa Ruda nitwa Abana Bakize Thomas. Nibyo koko nk'uko bivuze tumubonamo ubwo bushobozi bw'uko yayobora igihugu, cyane ko twari turi mu bimuzimo kuva mu bwana nyine yagiye abivuga ko yavutse yari gase ku ipasi ishyushye namwe muramubona kandi nta n'uwigeze amubonaho mu binyejana icumi bishize. N'iki ngiki nta wigeze amubonaho. Rero ubushobozi bwarabufite ushingiye ku mpamvu nziza nyinshi 200 ku Rwanda, 200 kuri Afurika n'ibihumbi 20 ku rwego rw'isi. Hari n'izindi ziri kwiyongeraho bitewe n'uko igihe kiri kugenda. Ubu haje ingingo enye zihutirwa n'impamvu ijana za rusha ya kabiri National Constitution Concordance. Izo zose rero wazikomatanyiriza hamwe zikaba 2324
kwisi no kwisanzure no kumubumbe kabisa tukaba ba mbere tukanikurikira tugafata ibendera urumva rero twari gase ku ipasi cyushye ndabarahiye muri cyangwa cya politique cyo nicyo biti cyangwa cya politique igifute rero nababwiraga ako ni akapera abavugizi ba Ruda muzabumva ntabwo twikoraho rero wane mwese ikiganza cy'amahoro nge ndi umwari mpuza ma muzumva ukuntu nigisha abaruda n'abaruda kazi bazapfupfunyuka yo tujya kurahira nibafata ijambo mikoro bazazitunica ahubwo sinza uruganda nimba ruzahita rubakorera izindi nshasha birumvikana n'urucabana umwumvisha ute sasa asesengura umwumvisha ute umva rwose yaratorwa rwose ariko yarigishijwe twe nitutoza turigisha mwe nimutoza murigisha ubundi abantu ntibatozwa hatozwa imbwa kwa kundi bayitoza bakabukira birukanka ihiga bayimenyereza ngo kwirukankana urukwavu kwirukankana igikoko basha ariko umuntu we yarigishijwe arafata arafata rwose namwumvise neza afite icyanga cya politiki idasanzwe niyo mpamvu nababwiye ko turi uburyohe bw'ibihekane budatera diabete haba azamura vitamini nawe ukajya wumva icyanga kikuzamukira ukavuga wow abaruda ntibasanzwe mu myaka umaze ku isi igihe cyose wayeho n'ubuzima waciyemo yagwa ubuzima ni irihe somo bwaguhaye cyangwa se bwakwigishije ubuzima ntangiye nsobanura ubuzima ni iki ubuzima ni igitabo cy'amateka nimba ubuzima ari igitabo cy'amateka kitangira kwandikwa ryari ubwo umuntu abona izuba nge natangiye kucyandika ubwo nabonaga izuba hari ku wa kane mu museso ryarashe mbona ku itariki 21 z'ukwa mbere 1971 ubwo navukiraga mu kiraro nkaterekwa mu muvure hafi y'inzira nkavukira mu gihugu runaka cya Uganda ku mugabane wa Afrika bukira ngeze mu gihugu cy'Ubwongereza ku mugabane w'Uburayi nk'uko umuvugizi wa Ruda yababwiye ariko ntiyababwiye ko ari mu byangabo ku Gisenyi ubwo ni ukuvuga ndu wa mbere nkazanikurikira ku isi no mu isanzure ni ukuvuga no mu ijoro utahirengagije niyo mpamvu ubona abanyamakuru bose bafite iyi nyota nawe urimo n'abandi bampamagaye muri iki kiganiro wale wumvishe wanarebaga ku ikoranabuhanga riri hariya ritikoraho ry'abaruda bityo rero urumva kuri iyi si ndi umusaza udasanzwe ubwo buzima rero bwose wanyuzemo ukavuka ugakuruka abaho icyo gitabo kikandikwa isomo rimwe bwagusigiye cyangwa se isomo rimwe ubuzima bwaguhaye wasangiza abadukurikiye nuko icyo nabasangiza nge ndi umuntu wavuye mu kinyejana kimwe n'inzira mu kindi kinyejana ni ukuvuga nabaye hagati ya no hagati y'ibinyejana bibiri si binyejana gusa nabaye hagati y'ikinyagihumbi kimwe kirangira n'inzira mu kindi kinyagihumbi ubwo ni ukuvuga nabaye hagati no hagati y'ibinyabihumbi bibiri ni ukuvuga nge buri kinyejana nababwira kinyejana iyo gishira twinjira mu kindi hari umuntu udasanzwe ujya uvuka ubaho muzakurikire na Yesu Kristo nawe niko byagenze wavutse mu buryo bumwe na Yesu uya nge ngenda nkotinga utuntu dutoya mugende mwitegereza ibyo muhereho mukora ubushakashatsi noneho ugasanga ko nge mu bintu byandanze ni ukuvuga nakoze ibintu bidasanzwe kandi nabayeho mu buzima budasanzwe mbaho mu binyejana bibiri bitandukanye nuno n'ibinyabihumbi bibiri bitandukanye noneho ikinyejana ndagitangira n'ikinyagihumbi ndagitangira noneho icyo kinyagihumbi cya kabiri nicyo ndimo n'ikinyejana cya kabiri nicyo ndimo urumva ubwo budasa
bwangize uwo nabaye we utandukanye n'abandi bose ariyo mpamvu wazindutse uza kuntunga kamera no kumbaza ibibazo nkakubwira nushaka undyoze n'inka ya Nyangara ndayidefanda ko ntayiriye twakora umuta abanyamakuru bakavuga wow uyu niwe twari twarakeneye ariko kamera turazimutunze turamuvumbuye nta nubwo tumuvumbukanye ahubwo tuzamukane muri presidence ajye kurahira nta kundi abanyarwanda tubazamure vitamine bavuge mbega umuyobozi nyamuyobozi abanyamakuru mpunzamahanga mpunzamakungu batuvumbu batuzaniye bazabaha ibikombe ku isi ya Rurema yego bumva nupfa ari iki uzibukirwaho njye ntabwo nzapfa ntabwo nzapfa ntabwo nzapfa bizagenda bite umuntu yapfuye aribagiranwa njye nzahora ku isi izwi ryanjye baryumva bari playing ibinyejana n'ibinyabihumbi ni ukuvuga nzahoraho hano ku isi kubera nabayeho kera mu minsi iri imbere nimara kurahira bazabazanira amajwi yanjye ubwo nariraga nduruhinza bakantunga bibere mu kanwa nanjye nkayonka nkahita ninumira bityo rero inkoni urabizi bigenda bite none Imana yiguhaye n'ikimasa mu kiraro usanga amakanyana kandi kimasa kitabyara ukundi ubuse babyagenda bite nk'ibyo wabyibaze kubera Imana no kurahira no kuyobora u Rwanda kubera Imana njye bizashobokera ntimugire impungenge uzarahira utatowe ukoze neza cyane ubwo mbajije na Diane Rwigara yambwira ko azarahira nyine buri muntu nk'uko umuvugizi wa Ruda yakubwiye ko tugira ubukoryo bwinshi kandi Imana yakubwiye amenye ubwenge n'ubura ubwenge nzakureka kandi twe tuzi ubwenge bityo rero kurahira ni itegeko biri muri gahunda zacu mu migabo n'imigambi twiyemeza yego kandi gahunda ni ntugasaze yego wiza amashuri menshi sibyo birumvikana urutse abana ndacyari n'umunyeshuri nzana yakomereza mu ijoro yego kuko kuri iyi si ntawe uminuza ubaho ntuzakubwe ko yaminuza kuri iyi si ashobora kuba yari ipashije muremure kuko ntawe udacyarengengwa n'ikibazo cyo kuri iyi si wize amashuri menshi ugamije iki icyo nari ngamije no gufindura ibyihisha abanyabwenge urumva rero ubwenge butangwa n'Imana Imana ikakubaza ufite iki ukayereka ubwenge yaguhaye ukayereka n'ubumenyi ufite ukayereka ubunararibonye ukayereka umubano n'umubano mu bantu banye n'abandi neza ukayereka ubugwaneza n'ubuvandimwe usangiye n'abandi ku isi ni ukuvuga rero we nkufata nk'umuvandimwe uyu muvugizi wa Ruda nkamufata nk'umuvandimwe tugafatana nk'abavukanyi tugafatanya nk'abavugizi babandi natwe tuyivuganira ni ukuvuga ubwenge bwanjye n'ubumenyi n'ubunararibonye n'ubunyangamugayo kuko ndi inyangamugayo ryahamye umuvugizi wa Ruda yagushimangira ukuntu yanabyuzuza akakubwira ukuntu ndi inyangamugayo ryahamye mbere wenda yo kumbaza ikindi kibazo yakubwira ukuntu ndi inyangamugayo ryahamye birahagije tukunda bemera batatugoye n'abatugorofanya ntabo tuba dushaka usibye ko tubakura misomo ubugorofanya bwabo tukabufindura yego ku munsi wawe yego utekereza kwiyamamaza k'umukuru w'igihugu yego bwa mbere ubitekereza numvaga bishoboka ni urucabana kandi biracyashoboka n'aya magingo naku isaha n'isaha nzarahira kuri aka gataka k'abakuru n'abakurambere ba sogokuru n'abanyogokuru kuko n'abarahiye ntibavukanye amaguru atatu cyangwa ane ku buryo njye n'abafite abiri bitashoboka si urucabana hari icyo wongeraho cyangwa urajurira oya ntabwo njurira ngira ngo ugiye gutanga ubujurire bwawe ku Uwiteka cyangwa ubutegetsi bwo kuri iyi si turebe urwo rukiko rwayiha inomero y'urubanza y'abantu bakwise umukomediye oya ako kantu kihorere ntibibaho ntibibaho nababwiye ubushize ko no muri Ruda ibihano birahari ku muntu wese uzaba yananateye na comment kuri ako kantu oya
ibihano byo twarabiteganyuze kukabaza umuvugizi wa rudaraza kukubwira twe twaze nta mikino kandi igihano kikakaye cyane igihano gikakaye cyane muri ruda niki imyaka 200 kirazungurwa ukuburyo uzafungwa wapfa bagafata umwana wawe birumvikana ucabata bityo rero birinde batazasigira aba bakomoka hiragerewe bigoye sinkorikosa nkuko uyu muvugizi wa ruda ari umuvugizi wa ruda utavuga ngo ni perezida wa ruda waba umushize ku rwego rutarurwe noneho nje byahita binaborohera nje mwahita mumfungira oya sinatera umutaro oya na ano mubirindiro cyangwa hirya no hino aho tuhurira n'abanyamakuru kandi abanyamakuru n'abarimu mpuzamahanga ntibagira imikino nta mwarimu ukina bari abakina ubundi abakunda gukina ni bamukeba b'umuntu kuko babakina mu bikomeye bakinisha umuriro munzu z'ibyacu kandi mu mpeshi igishirira rero yugikinishize ahari inzu z'ibyacu kirataruka kikagwa kuri bya byacu inzu zikagurumana bityo rero abanyamakuru rero ndabazi ntibakinisha ibidakinishwa n'abari murere ibyo bakora barabizi mureke bamukeba bajye bakinisha ibyo batazi ubwo amateka azasobanura ibyo amateka azabisobanura nyahabaha amateka meza n'amateka mabi so bizaterwa nayo bazabara registry inzu barandikishije wowe ufite amateka meza cyangwa mabi birumvikana urucabana kuri iyi singira amateka meza ese ibintu bya byose ni byiza gusa nantu ufite akantu kabi iyo nimba hari uvuga ko mfite akabi atere comment tang wihereho hari akabi niribi unziho hari iribi ryanje koko bwira abanyarwanda bari imbere mu gihugu no muri diaspora ubwire n'impunzi zose ufite akabazo kose unzihiri binari amanika gatoki kuri yisi ya rurema cyangwa uwambonyeho kuri yisi muri Afrika mfite imyaka 10 kumanuka na wamanika gatoki ibyo bintu bibiri ni hagira ubitsindira ubwo ndayahita nkivivura wakubonye ufite imyaka 10 yari imyaka 10 muri Afrika amanika gatoki ni wakubonye hikose amanika gatoki wa muwisi mana munyamunyoma rero oya byehorere buri ya wowe uri ku defend ibyuzi byawe nanye nda defend ibyunzi byanze niyiziho ubwo rero shira umuhate ahantu hamwe nono ukomeze kuyizende ngingo kuko umuntu a defend igihangano cye nunda akaza defend cye niyo mpamvu nge nababwiye nshobora kuzanyura muri rwa rushinge ingamita shobora kuzanyuramo kubera yabyibushe cyane na babandi bagorofanyiza abandi bari iby'abandi bakambura bakica abantu bakamena amaraso abo bose bashaka kutazanyura muri rwa rushinge akayira gato yagafunganye kajya mu ijuru twe twaharaniye ijuru kuva kera iyo banyita mutumishi wa Mungu nta mikino irimo njye ntabwo Imana nyibipa Imana mbana nayo akaramata yanyuze mu bikomeye nibyoroheje kandi Imana yampaye ubwenge irambwira ntuzabura ubwenge mwana wanjye ntarubanza yugirana nayo ntarubanza kandi nge singira santima umuntu ugira santima ni umuntu uhengamira mu buryo buri negative cyangwa agahengama hano arengera mwene wabo nisingira cyene wabo singira cyanda kuzi singira kana ka data cyakana ka mama nta nubwo mparanira inyungu zanje bwite nge mparanira inyungu rusange za rubanda ubwo rero rubanda rwambera abagabo bo guhamya no guhamiriza ibyo mvuga ibindi wabaza n'umuvugizi wanjye wa rudire gutse kamu mubaze buriya nawe namugeze isomero ry'ibitabo Eburiya. Afite byinshi. Nta gitaburandika wowe. Nta gitaburandika. Hari kimpamvu nziza nyinshi 200 cyayobora u Rwanda neza cyane. N'ik'ibihumbi 200 ku rwego rwa Afrika cyatuma u Rwanda rubumurwa mukuru wa Afrika imipaka ikavamo. N'ik'impamvu nziza nyinshi 2020 cyayobora
isi nzi neza ariyo mpamvu umuvugizi wa Ruda yakubwiye impamvu nziza nyinshi 200 n'ibihumbi 2 n'ibihumbi 20 n'izindi enye na National Constitutional Concordance aho twategetse mukeba watu tumanuke mu masezerano ya Arusha 2 twumvikane uburyo twacyura aba diaspora n'impunzi n'inyeshamba bamukeba babo abari imbere mu gihugu no mu mahanga umuryango w'abibumbye uhari African Union uhari East African Community uhari hanyuma tujye inama n'ingiro n'urukiko mpuzamahanga abanyamategeko bahari hanyuma tukora iki tukora icyo bita dialogue and consensus twumvikane uburyo twashiraho leta y'inzibacyuho nyiyobora imyaka 5 nyimara kuyobora imyaka 5 noneho hazabone kujya amatora ayo matora bose abanyapolitika bari abavuye hanze n'abari imbere mu gihugu bose batanka biyamamaze noneho haboneke uwo bita perezida nyaperezida muri twese bamukiba rero banze kumva ku kantu kandi nyamwanga kumva ntiyanga kubona nge nzabarinda kubona abona nzabarinda kubona abona birumvikana urutsabana ese ugira imodoka kugendamo imodoka birumvikana ibyo ni ibintu dusanga kuri yese nta wivukana ndazifite ubwo yongera musanze se ngenda muki murateka birumvikana iyo yitwa imodoka si imodoka babaze yego cyo bintu urutsabana urayigira cyangwa urateka byose nibikugeza icyangombwa ni ukujya ugera mu rugendo rwakuzinduye kuko ugendera muye nutega bose bagerayo kandi bose bakagaruka icyo si cyo cy'ingenzi naho ibintu byo kuri iyi si nibya nakubwiye abantu bo kuri iyi si bazatwarwa n'ibintu bazatwarwa n'ibintu bibwire ko ari ibyabo kandi ari intizanya icyangombwa si imodoka kugendamo icyangombwa ni ukugenda mu modoka ukagera aho ugiye ukanagaruka ukanagaruka ushobora gukererwa kubera gutegereza ibyo gutega ubuse perezida rwose ugomba kuba ufite imodoka nta gukererwa iyo ubona kuri bukererwe nawe urazinduka uzarebe ziriya zigenda zikambakamba za zonda abaturage bari buzinduke bajya ku kazi ka leta cy'abanyeshuri bahita bazinduka kare noneho gakora iki ikabagezayo mapema hakiri kare noneho kugira ngo batabirukane urumva icyo gihe ufite ikibazo agishakira igisubizo nabo ngabo rero nuko bashakisha ibisubizo nanjye ni muri urwo rwego nshakisha ibisubizo kongerayo kandi nuko ntaha nicyo kintu barafinatinya mu buzima bwe bwose atinya kurusha ibindi bintu byose njye ntinya Imana gusa nta muntu njya ntinya nta n'inyama y'ubwoba njya ngira muri njye kirazira kikazerera buriya niyo wazana ibintu wibwira ko bikanga abandi ndi umudakangwa nta kiremwa muntu buriya kinkanga ntabwo bibaho njye niwe waturitse hari ibintu njye nkwereka ko ndi umujenerali mu bwonko nari umujenerali ku mwambaro umujenerali mu bwonko bwaba bameze ate iyi ni umuntu utagira wasiwasi ntushaka ubituritse abandi bagwe hasi barambarare kubera ubwoba n'igihunga njye nta gihunga ngira nta nyama y'ubwoba ngira byamazwe n'iki birumvika icyo kibazo ubaje ni cyiza nimba ngira imyaka 250 mu bwenge mu bwonko abandi bakagira iyo yabo bahora basobanura mu irangamuntu gusa ubwo si bumva atunganya ni ukuvuga iyi si ntabwo bigeze bamenya iyo ariyo kandi buri muntu akozwe mu mabuye y'agaciro ye ntujya ubona haba ibumba haba umucyanga haba itaka risanzwe haba amabuye y'agaciro ubwoko butandukanye kandi haba na types of soil ntimwize mu mashuri types of soil uhereye hejuru kuri top soil ukagenda umanuka hasi uvuye kuri kurasiti ni yisi yireya yo hejuru uruhu rwe hejuru duturaho duhingaho twubakaho dukoreraho ibikorwa remezo none ukagera ku ruhu rwa kabiri umanuke hasi bujya kuzima hari uruhu rundi ugeraho urundi rukuta bita manto
iyo vuye kuri manto urongera ukamanika ibindi birometero bujya kuzimu mbere yuko ugera ku muriro w'amazuku iyo reya ya gatatu irimo umuriro w'amazuku bayita kowa ni muri urwo rwego rero ibyo bintu byose uko mbikubwiye kuri iyi si ya rurema nta kintu gishobora kungorofanya ntibibaho nta muntu numwe ushobora kunkanga hano kuri iyi si nta bwoba ngira nta nyama y'ubwoba hari n'abandi bagerageje kumbibamo umusiri w'ubwoba nta n'igikoko utinya ku isi reka da ikidatekereza ntikirusha utekereza ni ukuvuga njye nigeze kubabwiraho ko nari kuri Amazing Grace radio uyubuntu butangazo bambaza icyo kibazo ndabwa igihe kimwe nari ngiye kumerwa n'uruziramire bityo rero naze kuhita ndubona ndi mu bitotsi nsinziriye mu gasozi mu ishyamba none mpita ndubona uburyo rero rikuza none icyo gihe ndi muri deep asleep noneho menya icyo gukora ndi mu bitotsi nahise nkanguka ntya mbona rwangezeho tayari ubwo rero Imana ihita impa icyo gukora kwimansura niterera iriya narwo rukimansura rwinaga iriya mita nimansura niterera ino bagiye kwimansura kwiterera ino nahinduye ikizu cyerekezo urwo ruyoba gutya njye nafashe icya gatatu ndarusiga mafinda nicyo kintu akunda cyane kuba mama n'abantu uwo ari we wese witwara neza wifata neza ugira ikinyabupfura ndanga abantu akambara akikwiza kandi akorohera umugabo we akigisha abana be umuco mwiza ingeso nziza bakagira kamere nziza ntibavome hafi kabuze we niyo yabavoma hafi ariko we namugira inama kwirinda arusheho kuba mwiza cyane yorohereza umugabo we agandukire umugabo we n'urugo rwe bagirana ikibazo ntakajya ku muturanyi ngo amubwire iby'amabanga y'urugo rwabo ahubwo bajye babana n'umugabo we babivugeho cyangwa yifate n'umugabo yifate umunsi iyo misemburo y'ubukana yarangiye bazabisubiramo babiganireho neza bishimye kandi umwanzuro bazawufata icyemezo cyiza ibyo byose ni uburyo system zikemuramo ibibazo by'urugo utiriwe ujya gusakurisha ikibazo cyawe muri rubanda barinda bagusoma urusaku cyangwa ujya mu butegetsi abo bose ni ababateza umurindi babaganisha muri mu nkiko no muri divorce rubanda mu rwirinde rero abamama rero ni abantu beza cyane nibo babyaririye isi abamama yo bataza kubaho namwe abagabo ntimuba mubaho mwashibuka kurinde nta mukuru utagira mukuru cyane umugabo n'umugore umukuru ni wowe n'umugabo kubera iki niwe wari mwe bwa mbere aho hashiremo uburinganire kuko umugabo yabaho wenyine nta mugore ntabwo umugabo yari kukororoka ariko nta mukuru utagira mukuru we umugabo ni mukuru w'umugore ukoze neza cyane ahubwo mugira umunyamabanga we ariko nuza amategeko y'Imana n'amategeko y'isi twese turi mu buringanire yiga kaminuza nawe yiga kaminuza ashinge business nawe ushinge business agira uburenganzira burengerwa n'itegeko nawe urengerwa twese turi umuntu umwe kandi twese tuhuriye kuri litiro z'amaraso umumama ntagira litiro nkeya cyangwa umugabo agire litiro nyinshi cyangwa ngo bose ngo basomba ni ukuvuga ubunganya nabo maraso birumvikana Imana ushaka kuyinyuza se ushaka guhinyuza Imana ushaka gusanga umuntu ari igifufu manga igifobagane undi ananutse ariko litiro zingana urwo ni urutsabana ntubitindeho hariya nakubwiye habamo ibiryo ushaka gusanga umuntu abyimbye ariko harimo ibiryo ariko amaraso ari make angana n'uyu nguyu umeze gute gusa ahubwo gusa y'amaraso yagiye akendera bitewe
nibibazo umuturage afite nicyagiye umuntu ashobora kwitura hasi yakagwisari abantu bakagira wenda ngo ni inzara cyangwa kandi ari amaraso wenda akende agenda agabanyuka none ugasanga ikindi arwara umutwe yarwaye umutwe kiba ari nk'ikimenyetso kigaragaza ko amazi amaraso ari kuba make mu mubiri cyangwa amazi ari yari kuba make mu mubiri ushaka urwara umutwe ubyibushe ariko utazi icyo bitera ibyongera amaraso mu mubiri utabifite cyangwa bituma amaraso baransinga mu mubiri noneho ibiyanyunyuza ntubibonere ibyongera kuyasimbuza ya yandi yanyunyuzwe urumva imibi ishobora kukunyunyuza cyangwa ukagira impanuka akagabanyuka ibyo byose nibishaka kugabanya amaraso ariko ugomba gufata ibindi byongerera amaraso byuzuza wa mubare w'Uwiteka ya cya gipimo cy'Uwiteka none ubuzima bukagenda neza yego niki unenga abagabo icyo nenga abagabo rero abagabo icyo mba nenga nuko ari abantu Imana yabumba bumbye mwikubitiro bakaba bakuru b'imiryango abagore bakaba abanyamabanga b'umuryango ariko mu buringanire twasobanuye haruguru hari none bakabyara n'abana nabo bakobwa nabo bagore babo none nyuma Imana kuko yabahaye ubudahangarwa bakaba bamanejyazi bamanejyenge urugo bamanejyenge umugore kuko umugore ni umunyamabanga w'urugo bamanejyenge abana abana ni amaboko y'umuryango bamanejyenge abaturanyi abaturanyi ni abazimya muriro bamanejyenge abo hafi n'abakure bityo rero ubwo ugasanga umugabo wenda afashe nk'amafaranga aho kureba wenda hazaza agiye wenda kuyasesagura mu bintu bidafitiye urugo inyungu ubwo rumva agasohorera hanze cyane kubwa inyungu ze bwite atari inyungu rusange z'umuryango icyo giye abasesaguye icyo kintu ntabwo wakimuhera igikombe ahubwo nabakebura nkababwira muzigame muzigamira ejo heza h'imiryango yanyu n'ababakomotseho nabo bazigane urwo rugero rwiza ntuzi ko inyoni nkuru yigisha intoya kuguruka ni intoya ikigana inkuru kuguruka ni umwana nubyara abana bakabona umubyeyi ya saving azigama n'abana bazakura bazigama ariko nuba abana nibakura babona unywa inzoga n'abana bazakura bahiga ngo nange nzanywa nka papa usesagura nange nzayatanga nka papa none urumva rero abapapa bagomba kwitwara neza abagabo bakirinda kugenda babiba imisiri y'abantu hari icyo bita imisiri y'abantu kubiba umuntu mu wundi wabiba umuntu mu wundi ukamutereranya ntumujyanye ngo umutereke mu mago iyo sinenge ni inenge ikomeye niyo mpamvu mbabwira buri muntu wese uzi ko yateye umukobwa inda nkimara kurahira ndahita bose mbashingira kuri konti ya leta bashonze bahishe wahubwo birumvika ni urutse abana abakobwa aho bari babyakire neza n'abahungu aho bari babyakire neza n'abakobwa badafite abagabo soza bashakira abagabo birumvikana ibyo biri mu nshingano zacu ibyo wabibaza n'umuvugizi wa ruda akabigutsindagirira abakobwa badafite abagabo mugiye kujyamo bashakira abagabo n'abahungu bose tubahuza ku rwego rw'umudugudu abamarana imyaka icumi babanye neza cyangwa bari barabanye tujye tubaha impamyabumenyi yo ku rwego rwa kaminuza mu kurwubaka neza none bakongera indi myaka icumi makumyabiri mirongo itatu mirongo inga tukabaha impamyabumenyi yo ku rwego rwa kaminuza y'ikirenga mu kurwubaka neza cyane kandi bajye bazihemberwa izo mpamyabumenyi oya sinjye uzabikora njye nkiriho cyane hakiriho ubuse Habyara ko yatangaga icyemezo cy'abashakanye ubundi buyobozi bwakurikiyeho bwose ntibwakomeze bugitanga ibyo ni urutse abana niyo wajya muri Amerika icyo cyemezo cyuhoraho nange ibyo nzashinga bizahoraho mirere na mirere kuko bizabaringira mu maro muri sosiyete ya kiremwa muntu cyacu yego
none guhe umugisha kandi guhire tuzongera bora kubonana mu matora y'ubundi butaha no tuzongera kubonana no tuzongera kumva kandidatire yawe mu yandi matora y'ubutabwo ni 2029 hafi n'icyenda noneho tuzongera kubonana tubona kandidatire yawe ngiye kwitanga ushakisha ibisabwa noneho byuzuze urakoze Imana igumugisha oya mbere yuko umpumugisha kandi umugisha utangwa n'Uwiteka icyo gihe kusezeye ukeka kuzabukiriho ku buryo tuzabonana ngiye kubaho n'imirire na mirire ibyo simbizi nimba Imana yaraguhaye icyemezo cyo kuhageza kuko benshi hari benshi batazahageza cyane ibyo ndabizi neza ariko nkuko wabihumetse hagati hano mu buryo bwihutirwa nge ngomba kurahira nkatabara abanyarwanda vuba haze nurutse mwese nizere ko muri amahoro Yesu yakoze atya yababwiraga amahoro n'urukundo bizabarange mushire hamwe nimushira hamwe niyo mpamvu perezida wa Rwanda agira ati agato kikamwe mwese tube umuntu umwe abanyarwanda imbere mu gihugu naba nabishanga impunzi twese tube umunyarwanda ntihazagira uvangura umunyarwanda uwari wese cyangwa mwigizeyo kuri gakondo murakoze Imana ibahire umugire urugendo rwiza nk'urwo mwagize muzi mwongere mugire uruhire mutaha murakoze cyane mwese.